Wasareka amagambo ashize ejo. Oya, aracyashonje, reka abanza. Mva yesu. Ese uri inyama y'igikona? Reba inyama irimo niba atari igikona. Wasira, ibintu nukora biremewe. Mwakijije abakameramani. Wasira, ibintu ntabwo bigize icyaha. Mu ntebe nk'iy'umwami urimo urarya ibiryo byiza gutyo, inkoko. Byiza. Uyu mwenda hari ahantu muzi. Wasira, ibyo bintu ntabwo byemewe. Umwenda hari ahantu. Wasira, ntabwo ufite ubwoba. Ntabwo tuvugishe, twigende. Twigendere. Ngo iyo umuntu yararya. Twigendere. This boy is enjoying himself. Mbere na mbere, Amanota, ehe. ndimo ndatanga request kuri Rwanda Premier League. Icya mbere, ntabwo turimo turakina umupira w'amaguru, nta nubwo turimo turakina n'amakipe y'umupira w'amaguru. Niba aka kanya tumaze gukina imikino irenga 11, aka kanya ikipe ikaba nta muntu n'umwe wari wayitsinda, nitwe twenyine twihariye akagahigo muri shampiyona. Nambika ingofero. Ubu nonaha ikipe ya Rayon Sport ntiratsindwa match n'imwe. Ubu gukina kwa Rayon Sport sinkibifata nka match, ahubwo ni ubukwe. Niyo mpamvu naje ndi kwirira. Icyo kiryo abakameramani bari kukibona. Se ibiryo muri kumwe? Ikiryo turagifite hano. Zose waduhaye. Wasira, uri kurya wenyine. Kurya wenyine ntabwo ari sawa. Dutsinze ibitego 2-1. Ninde utsinze igitego? Ni Niyonzima Olivier Sefu. Ninde utsinze icya kabiri? Niyonzima Olivier Sefu. Ibyo bitego bibiri ni ibitego bitsinzwe n'umukaseri w'ikipe ya Rayon Sport. Umukaseri wa Rayon Sport aranganya ibitego n'umwataka waguzwe amafaranga menshi menshi cyane. Igitangaje kurushaho, Niyonzima Olivier Sefu ntabwo yateraga penalty. Ni amakufra, ni kufra na corner. Niyonzima Olivier Sefu yatsindishaga umutwe, ntabwo bisabye ko bamuha penalty kugira ngo atsinde igitego. Ibi birasobanura ko Niyonzima Olivier Sefu ari very costly, afite agaciro kurusha abataka b'ikipe iherutse kugura abataka bakomeye cyane bigiye mu marushanwa mpuzamahanga. Dufitanye match muri iyi weekend. Ibyo barabikwiba ariko. Turabizi, turangare. Ryoherwa, ryoherwa. Ubu already njyewe natangiye ibirori byanjye, ntabwo ndi kujya ndeba match ntarimo ndafungura. Nuzambona ku munsi wo kuwa gatandatu, nzaba ndi gufungura. Saba wiyihe. Ubu ugiye kuba wirira. Aka kanya tuvugana sinongera kujya ndeba match ntarimo ndarya. Request rero narinje guha Rwanda Premier League ni iyi: ubu turi abami bicaye ku mwanya wa mbere, ariko kujya dukina journée 1-1, 1-1, 1-1, tudafite uwo duhanganye nawe, this is too much. Ntabwo muri kubona Ruben Ngabo hafi aha ngaha. Byikubagaho umuyobozi w'ikipe amusabye ko agiye kwandika ibaruwa, ntabwo tuzongera gukina Rwanda Premier League, tugiye kwiyandikisha muri shampiyona y'igihugu cya Misiri. Ubu dukeneye weekend kuri weekend aho ikipe ya Rayon Sport igomba kujya ikina na Pyramid, Al Ahly n'izindi kipe zikomeye. Ubu niba mubonye igitego twinjijwe, twe tumaze match 8 tutinjizwa igitego. Uriya muntu utsinze igitego wari wambaye nimero 10 niwe munyeshuri wa mbere nakiri muri How to Score Institute. For Nganye niwe wamwigishe gutsinda. Ndamushimiye cyane ko atsinze igitego, ariko impamvu twemeye ko kiriya gitego cyinjira mu izamu, ngaruriye ibaruwa Sonatube yazamukaga isaba ko match yo ku itariki 7 z'ukwezi kwa 12 isubikwa. Watinye? Si ugutinya, ahubwo ndavuze nti uyu munyeshuri wacu reka tumureke atere mu izamu, babone ko bishoboka, babone ko bishoboka gusa, babone ko wateramo izamu rya Rayon Sport riba rihari, wateramo nta kibazo. Ariko ikibazo ni ukwibaza ngo wateramo we bagutereyemo kangahe? Ariko Wasiri, ikipe irabasugiye. Ikipe Maze irabasugiye. kubisobanura ibyo ngibyo, maze kubisobanura. Ni mpamvu ki ikipe ya Rayon Sport yahisemo ko igitego cyinjira mu izamu? Twari tubizi neza ko iyi match irangira tutinjijwe igitego, zari kuba ari match 9. Byari bisobanuye iki rero? Byari bivuze ko abo duhanganye bashoboraga no gusaba ko umukino usubikwa. Twanze ko umukino usubikwa, ibaruwa nayigaruriye Kicukiro Sonatube, irimo irazamuka. None wasiye ko ikipe ya APR itwaye DVD, itwaye DVD iyi match. Ikipe ya APR, umutoza atwaye DVD iyi match yose, arayitwaye. Ni video. Video arayitwaye, bati ikipe nayibonye, nayizi neza. Murabigenza gute? Murahindura iki? Ikintu ndi kuvuga ni kimwe. Uyu wa gatandatu ntangiye iminsi yo gutegura iyi match nziza cyane ikipe ya Rayon Sport igomba gukina muri Stade Amahoro. Ubutumwa bwa mbere mbaha, ku kigero cya 80% stade yuzuye. Nari narabibabwiye ko ku munsi wo ku wa kane tuzatangaza sold out ya Stade Amahoro. Iyi ngiyi ni experience nshya abantu batigeze babona muri Stade Amahoro. Mwigeze mubona Stade Amahoro aho hagiye kuberamo match mbere y'iminsi 2 Stade Amahoro ikuzura? Oya, birabyo biteye ubwoba. Ntabwo byadusabye kujya kuzana abantu ngo runaka, ngo bazanye ngo uyu ukora ibi, ngo ugiye kuzana ibi. Oya, twebwe abareyo, Ni iminota 90. twebwe abareyo dufite ubushobozi bwo kuzuza Stade Amahoro kuko ni twebwe yubakiwe, twebwe abareyo. Ni nayo mpamvu ntanze welcome ku bakunzi b'umupira w'amaguru bose. Uyu wa gatandatu mugiye kubona iby'amaso yanyu atigeze abona. Niyo mpamvu rero mbasezeyeho, ariko dutangira urugendo rwo gutegura derby. Muraza kumbona inshuro nyinshi. Mumfashije rero mwareka nkatamira kugira ngo ubuzima bugende neza.